Ngo burya iyo uyikuye mu icupa nayo igukura mu bagabo. Bakongera bati burya agasembuye ubanza harimo ibanga. Uwo ngiye kubabwira sinzi niba rwose ari byo byamukoresheje akizihirwa cyane ku mugoroba, cyangwa se wabona wenda atari nabyo, yari yaninywereye ka jus cyangwa se amata. Mbese namwe murambwira uko mubibona, kuko ibikomeje kuvugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga biratandukanye. Nanjye ubwanjye nabuze icyo mfata ndetse n'icyo ndeka. Yitwa Mbabazi Shadia aka Shaddyboo, akaba umwamikazi w'imihanda yo ku mbuga nkoranyambaga mu Rwanda. Mu ijoro ryakeye ku munsi wo kuwa gatandatu tariki 12 Werurwe 2022, rwose wavuga ko ijoro ryari iry'uyu mugore, dore ko yari yizihiwe bikabije. Uti byagenze bite? Bijya gutangira, byatangiye Shaddyboo yegukana igihembo cy'uhiga abandi mu gukurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane ku rubuga rwa Instagram. Uyu mugore yahawe iki gihembo muri Rwanda Influencer mu birori byabereye ahitwa Century Park Nyarutarama. Ni ubwa mbere ibi bihembo byatanzwe mu Rwanda, aho byari byateguwe na KCN Limited mu rwego rwo guteza imbere abashoboye gukoresha imbuga nkoranyambaga mu Rwanda n'abandi bavuga rikijyana mu byiciro bitandukanye. Ku bakurikira imbuga nkoranyambaga rero zitandukanye, babonye videwo zagiye zikurikirana Shaddyboo, bya bindi nyine abubu bita kurya isi kabisa. Ewan arimo aratwika isi yayikandagiye, dore ko yabyinaga buri kanya, agafata amashusho ari kumwe n'abari bamwegereye, ariko kandi ayasangiza n'abamukurikira. Gusa ntabwo byarangiriye aha, kuko byari biteganyijwe ko ari bwizihize ibirori byo kuzuza abantu miliyoni bamukurikira kuri Instagram aherutse kuzuza mu minsi mike ishize. Ni mu birori byagombaga kubera kuri The Keza Hotel iri mu mujyi wa Kigali. Ubwo urumva ko nyine ariho yaje gukomereza avuye mu itangwa ry'ibi bihembo byo ryaberaga Nyarutarama kuri Century Park. Aha rero muri The Keza Hotel ahageze naho rwose byari umuriro, kuko yabyinaga birushijeho, ari nako kandi anifotozanya n'abari bamukurikiye. Gusa bimwe nahereyeho, nubwo ntabihagazeho ariko ndacyakomeje, namwe murambwira. Shaddyboo yaje kugera aho aba arasitaye agwa inyuma, ubwo yari ari aho nyine bari bamuteguriye kuri iyi hotel. Ese nawe uri kubona aya mashusho urabona ari iki? Ariko baravuga ngo burya ibyishimo birahenda, gusa ariko nubwo bihenda burya biraryoha. Komeza udukurikire kandi ukande subscribe kuri iyi YouTube channel yacu, usome kandi amakuru y'imyidagaduro na siporo uciye ku rubuga rwacu rwa w.yegob.rw, ndetse unakurikire radiyo yacu online ariyo Yego B Radio unyuze kuri w.yegob.com.